umugabo witwa Nsanzimana Eduard usanzwe wicururiza ibidia utuye mu murenge wa Gahanga akagari ka Karembure avuga ko ubwo yatahaga mu masaha y'urukerera asaga saa 10 n'igice agasanga umwana w'uruhinja ngo rw'amezi abiri ugereranyije ngo rurimo rurarira mu muferege ahita rufata arujyana mu rugo iwe. Ibi nibyo yatangarije BTN TV. Uvuga ngo ngewe nari mfite ahantu ku muhanda ndara mfite akazi noneho nari ntashye ngiye nsanga numva kana kari kurira karize ndagenda ndagafata ndagaterura icyo gihe nahise menyesha ubuyobozi kugira ngo babashe kumenya yuko nanjye uwo mwana namutoraguye birangije bambwira ko ngomba kumujyana kuri poste de sante nagiyeyo batwohereza no ku murenge. Uyu muturage kandi ngo wiviriye mu ntara akaba acumbitse muri aka kagari avuga ko ubushobozi bwe ari buke ngo bityo kubona amata yo kuba yahuye umwana ngo ndetse no kubona pamperisi akoresha ngo nabyo bikomeje kumubana ingorabahizi aho avuga ko ubuyobozi bw'aka kagari ngo nta kintu burimo kumufasha ariko agasaba abafite umutima ufasha kuba bamufasha ngo byibura uwaba afite pamperisi akaba yazimuha akareba ko uyu muziranenge ngo yabasha kubaho. Ubushobozi ntabwo buhagije ariko uko nzashobora niko nzakora kubera ko niba hari n'undi muntu wese uri kwitanga akayimpa n'ubundi ndi kuyifata nkayikoresha ntabwo kereka nk'abampaye utwenda two kumwambika hari nk'umuntu ufite umutima ufasha ashaka kumfasha nomero yanjye ni 079 1380 78 78. Bamwe mu baturanyi b'uyu Eduard mu gihe bumvaga iyi nkuru badusanze turi kuganira n'uyu muturage nabo baryungamo bati njyewe nari ndyamye ngiye kumva numva umwana wo mu baturanyi yarakomanze ndabyuka ndamaze bimeze bitaramwe ati ngiye mvuye kuvoma kubera amazi yari yabuze ngeze ahantu hano hepfo y'abaturanyi nsanga akana kari muri rigori kari kurira numvise bindenze mpita nzamuka ndavuga ndeka nkomangire tujyane turebe urwo ruhinja bimeze bite twarageze dusanga mu minota nk'ibi cyangwa itatu dusanga umupapa wundarahanyuze uruhinja rutwara mu gitondo navuze ni reka mfate initiative ndamenya rwa ruhinja se byarangiye mama we arutwaye cyangwa ni umuturanyi ni umugiraneza byabaye ngombwa ko mbikurikirana mu masaha ya saa tanu n'igice nibwo namenye ko uyu mupapa ari ufite rwa ruhinja njyewe narabyutse ejo mu gitondo nsanga nyine abantu bari kuvuga ko yatoraguye umwana ariko nyine bari bamujyanye kuri poste de sante rero nyine baramujyana bamwohereza no kuri centre de sante aza nyine avuga yuko avuye no mu buyobozi akaba asinyiye yuko azamurera mba numva umuntu nimba atwise umwana akamubyara mba numva bibaye byiza yamurera ariko nyine muri iyi minsi imitima y'abantu yabayemo ibisinzi impamvu rwose uwo mubyeyi wabikoze ntabwo ngiye namushima. Murekatete Denise ni umukozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe imikurire ndetse no kurengera umwana muri aka karere ka Kicukiro yavuze ko uyu muturage ngo icyo bagiye gukora ngo ari ukuba bamuha ubufasha ngo ndetse n'ibyangombwa by'ibanze nkenerwa uruhinja rukenera ngo bakaba babimurebera ngo kugira ngo uru ruhinja rukomeze kubaho ngo nta kibazo rufite. Tugiye ubwo kubikurikirana kuko ajya amakuru sinari nayamenye tugiye kubikurikirana twumve icyo twafasha uwo mubyeyi. Uyu muturage kandi uvuga ko afite umugore ndetse n'abandi bana batanu ngo baba mu ntara ariko akaba yaraje mu mujyi wa Kigali kuba yakwishakishiriza amafaranga avuga ko yaganiriwe n'umugore we ngo bakemeranya koko uyu mwana n'ubundi azamurera ariko nanone agasaba uwaba afite umutima ufasha kuba yamufasha. Ngendi Shahami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ubu nta bundi bushobozi mba mfite bwo kuba nagira ikintu umufasha haba kumugaburira haba kumufasha icyo kurya haba no mu byiciro aho ntuye Masaka undi mu cyiciro cya gatatu. Uyu ni Munyaneza Bosco utuye mu mujyi wa Kigali mu murenge wa Masaka ukomeje gutabaza nyuma yaho ko we n'umufasha we baje kubyara umwana bikaza kurangira azingamye nk'uko asobanura uko byagenze kugiraga ngo ubu burwayi bushobore kuba bwafata uyu mwana wabo. Ikibazo mfite ni cy'umwana avutse 2014 kugeza izi saha afite imyaka 10 iyo umwitegereje ugira ngo afite nk'imyaka byibura uwambara nk'ine cyangwa zitanu iyo umwitegereje ntageze ngenda muvuza hamwe akansaba ubufasha ntafite ubushobozi kugeza iki gihe
ubu nta bundi bushobozi mba mfite bwo kuba nagira ikintu umufasha akomeza asaba abagira neza kuba bamufasha kugera gashobore kuba yabona ubushobozi bwo kuvuza uyu mwana hano twagiye baduciye amafaranga ibihumbi 700 cyo gihe amafaranga yose nari mfite ninarayamaze kuko ninayakwiye ku butaka ninagurishije akimara kuvuka ntangira kumwitaho ubwo rero mbona ubushobozi mbona ntabwo icyo nifuza hagize ugira umutima ufasha yamfasha muri ubwo bufasha bwo kumubonera aho kuba kumubonera ubuvuzi ikindi kintu nifuza iki kiro ndimo umurenge ukakinkuramo uko ubushobozi bwacu ntabwo mba mufite bashaka nko kumfasha mfite telefone n'umwana afite telefone nanjye ndi papa we mfite telefone 0786 431 372 iyo ngiyo ni ya papa we ni mu gihe ubwo twateguraga iyi nkuru twashatse kuvugisha ubuyobozi bw'umurenge wa Masaka ntibyadushobokera ku kijyanye no kuba yifuza ko yakagombye kuba yahindurirwa icyiciro cy'ubudehe dore ko bigaragara ko ubuzima bwe bugeze ahari indimuka gusa ubuyobozi bw'uyu murenge buza kutwita abatwari kubabaza koko nibi by'iki kibazo bakizi n'icyo baba bagiye kuba babafasha iyi nkuru tukaba tuzayigaruka mu makuru yacu ataha Remi Ngabo Nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali Aba baturage baravuga ko muri iyi minsi mu gace batuyemo gasanzwe kanyura mu ruzi rwa Mukungwa n'umugezi wa Giciye hagaragaye imvubu kuri ubu ngo bakaba bahorana ubwoba kubwo imvubu zatangiye kuza muri aka gace zishobora kubateza ibibazo birimo kubahutaza cyangwa se kubonera imyaka Iyo uganiriye na bamwe mu batuye muri aka gace bavuga ko babonye iyo mvubu mu minsi mike ishize ubwo yageraga muri aka gace Ngeri nayibonye Bene imanuka ikimeze nk'ikigurube ari cyane ariko kibeze kigurube ubwo twe twakiriye bagujye turakurya tureka turebe imvubu niho twakabonye imvubu iyi imwe yaje ari umugabo wateza amafi ni uruzi rwari rwazamenye ngo amafi arabyuka saa 9 za ninjoro n'igice aje kureba ageze ari akuruzi yumva ngo ikintu kiri kuvuta kuri kagira ngo ni inka ubwo araza kureba undi hano bararaga hano aravuga ngo ni inka ati numvishije inka abantu bari kwambutse nka mu ruzi bajya gucungana nazo umwe ngo aca hano undi aca uciye hano bahurira ngo harane n'icyo gisimba ubwo iraza irazamuka mu gitondo kare kare niho yaje kutubyutsa tugira ati imvubu yabateye ubwo turaza tuyisanga ari ikinombe kinini kiri ruguru cy'umucanga ubwo iyo mvubu tubariho tuyisanga barayikumira irongera amanuka iraza amaze nka hari akabiri Aba baturage baravuga ko bahora n'ubwoba n'igishyika batirwa no kuba batizeye neza ko izo mvubu zaba zarasubiye iyo zavuye bityo bakaba basaba inzego zibishinzwe kubabera amaso no gukumira kugira ngo izo mvubu zisubizwe aho zavuye aho bakeka ko zishobora kuba zaraturutse mu ruzi rwa Nyabarongo Impungenge dufite ni uko tubona wende buri izaza ikarya imyaka nanga isi ikarya ikubita n'umuturage ikaba yamurya icyo kibazo dufite impungenge cyane rwose impungenge dufite ni uko zizaza zikarya imyaka cyangwa ikaba yarya n'umuntu ni gukora ubuvugizi bakazigarura iyo mu gikuyuza iyo ziri akaba ariyo ziguma bakareba uko bazubakira senyenge ahari zikagumamo tena natwe ni ukuvuga muri uwo mugoroba nyine iyo bigeze nka saa 12 saa moya ubwo umuntu agenda ari menge nyine yigengesere kugira ngo adahura nayo twebwe icyo dusaba ababishinzwe abagaride bondi bagende bakore uburinzi nyabwo kugeza zitazongera kubacika zikagaruka ina kuko zadutera ingaruka nyinshi ubwo rero ziramutse zigarutse twabigiraho ikibazo kuri iki kibazo ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu buravuga ko kufatanya n'inzego z'umutekano biteguye kubungabunga umutekano w'abaturage n'ibyabo no gukumira izo mvubu kugira ngo zisubizwe aho zituruka nk'uko bisobanurwa na Bwana Simpenzwe Pascal umuyobozi wungirije w'akarere ka Nyabihu ushinzwe imibereho myiza y'abaturage inzego z'umutekano turakorana kugira ngo haramutse wenda igize amahane bagire uburyo bakemura ikibazo ariko iriya mvubu yasubiye mu mazi irakomeza nayo ikomeza ubuzima bwayo kuko nayo nacyo ni ikiremwa tuba dukeneye ko kibungabungwa twagize amahirwe yo gisubirayo ariko iramutse ifite amahane inzego z'umutekano tuba turi hamwe kugira ngo dushobore gukemura ikibazo hagati ariko ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu bukomeza busaba abatuye muri aka gace kwigengesera no kwitwararika mu gihe baba babonye imvubu bakirinda kuyishungira cyangwa se kuyishotora ahubwo bakajya bahita babimenyesha inzego z'ubuyobozi Gaston Nirembere BTN TV byari ibyishimo ku Banyabugarama ubwo babonaga abaturanyi b'Abarundi basesekaye mu isoko nyambukiranya imipaka rya Bugarama
aho abaturage bavuga ko baje mu gitondo cya kare bashowe imyumbati ndetse n'ibindi bicuruzwa bitandukanye no kugera ku mupaka uhuza ibihugu byombi aho usanga imodoka ziganje muri neza abaturanye bo muri Congo aribo bari kwambuka cyakora nta munyarwanda cyangwa umuntu uri twabonye yambuka baje nyirabyumvise guhereje ko bafunguriwe turanezerwa pe uvuga tuti imigenderanire yigenze neza umve abaturage twanezerwa yo ababyeyi baheze yabana bahezeyo ubu ntidusura ko bakwe ntabwo tuvuga nuko tubasura abana bacu bari bariyo baguhyeyo abagiye gukora amafaranga ntibigeze bavuye ubu bahezeyo eh ariko tugiye kugira amahirwe tubone uko twaza kwambuka tugiye kubasura abandi tubagarure baze babaye impunzi mu byo butari eh mu byukuri kwabashimye kuko baje bari nabazanye n'imyumbati nabyumvise icyo bifuza nuko imipaka yafungurwa neza kuko babona ko ubuhahirane n'umuti wo gukemura ibibazo by'izamuka rya hato na hato ry'ibiciro nimipaka yose bafungura abavandimwe bose bahahirane inzara igabanuka kandi kiba kibishimo cyageze ku mafaranga 1500 none se yaba abarundi bambukaga twari kubona ibiryo ku buryo bworoheje ubu bayitangira amafaranga atari ku giciro nk'icyacu tukabona ko bibaye byinshi twaba tunezerewe kuko baba batuzaniye ibyo kurya rwose amakara ubwo ni ntibyari bihenze imyembe aho twahitimbishije aho twahombeshaga bo n'ibigori byarazaga muri make ibintu byarahenze cyane ariko dufite icyizere ko tugiye guhaha ukagira n'ibihumbi bibiri ugahaha ukarya ugahaga kuko abaturanyi nabo batugiye muri aka Kora kubona umuturage wo kuvugisha wambutse avuye i Burundi ntibyari byoroshye. Umwe usanzwe ucuruza amajerekani bamuhora ipoze ja avuga ko yaje adaciye ku mupaka ngo yaciye mu mugezi wa Ruhwa aza kurangura hano mu Bugarama. Njyewe naje gusuma kuko akazi kanjye njye nakora kuva bataruga mu Rwanda njye nakora akazi ko kudandaza amabido. Noye nari naje gushaka akabido ko kuvoma sinzi nakabutse ariko ndabona atangoranitse nari ukino muri 2017. Bampori poza avuga ko nta muntu wamuhutaje ahubwo bamwakiranye urugwiro cyane ko yari amaze imyaka irenga 5 atagera hano mu Rwanda aje gukora ubu bucuruzi asanzwe akora. Ijabu ryari ryinshi kandi n'inkumbu zari nyinshi twari tubabaye cyane rwose ntabwo nari mfite kuko nta muntu n'umwe yambajije ngo mbega ugiye ntabwo nari mfite nta musirikare yantangiriye nta mbonerakure yantangiriye shewe nitambukiye mbona ndambutse ndigiye azanye n'abandi benshi nta kibazo bagize. Ku itariki 30 Nzeri uyu mwaka nibwo havuzwe amakuru y'uko imipaka y'u Rwanda n'Uburundi yafunguwe cyakora leta y'u Burundi yavuguruje amakuru y'uko yafunguye imipaka ihuza iki gihugu n'u Rwanda ndetse ishimangira ko mu gihe batarahabwa bakekwaho kugira uruhare mu gikorwa cyo kugerageza guhirika ubutegetsi muri 2015 umubano n'iki gihugu utazashoboka. Mu butumwa bugufi umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda arimo kurarinda yahaye igihe nawe yahakanye iby'ifungurwa ry'iyi mipaka avuga ko aya makuru atari yo. Umubano w'u Rwanda n'u Burundi wajemo agatotsi muri 2015 ubwo hageragezwaga umugambi wo guhirika ubutegetsi bwa nyakwigendera Perezida Pierre Nkurunziza. U Burundi bivuga ko abenshi muri bo bahise bahungira i Kigali u Rwanda rugasabwa ko boherezwa kugira ngo bakurikiranwe n'ubutabera. Akimana Ernest BTN TV ku rwa ku mupaka w'u Rwanda n'u Burundi.